byagenze neza byandi cyo turushagaho inda no kwihangana ariko ubu ngubu dusa n'abanganya imyitozo kubera ko twese tuvanye muri kumuni wa FGMZ. So nyine uyu munsi yari bikomeye kuri njyewe kuko hano hantu haratambika ariko nyine twatangiriye tubaremo udusozi tugufi noneho nagerageje kugenda njyewe nyine biranga noneho rinusi turakorana. We'll be right back.
amashyamashyi menshi cyane hano, abakiri babiri ba mbere bari kumwe ahangaha. Zamura amashyi cyane, zamura amashyi menshi cyane ko mukora itayari vipi. Abakiri ba mbere babiri hano, uyu mubona wa mbere yitwa Manisabayo Eric, iburyo bwari witwa Uhiriwe Byiza Henis, bakaba bageze hano. Amashyi menshi cyane kuri Uwera Aline. Uwera Aline urugendo rw'ibirometero 86 byose yarugiye mu masaha 2 iminota 11 ndetse n'amasegonda 58 yonyine. Amashyi menshi kuri Uwera Aline. Abanyarwanda byose, amashyi menshi cyane kuri Jacqueline. Ahawe ibihumbi 70 by'amanyarwanda byose yakoreye aba umwe wa mbere muri Kibugabuga Race ku nshuro ya kabiri y'iri siganwa. Nitegure twakire uwaraye uwa mbere none mu cyiciro cy'abagabo. Amashyi menshi cyane kuri Manisabayo Eric. Manisabayo Eric wabaye uwa mbere kuri uyu munsi rero akaba ashyikirijwe ibihumbi 100 by'amanyarwanda. Uhereye ku ruhande rw'ibumoso wambaye agapira k'ubururu yitwa Twizere Hashim, akinira ikipe ya Les Amis Sportifs y'i Rwamagana. Umukurikiye yitwa Tuyishime Jacqueline, akinira Benediction Club y'i Rubavu. Ukurikiyeho yitwa Manizabayo Eric Karadio, akinira Benediction Ignite, mu gihe iburyo bwabo hari Uwera Aline w'ikipe ya Bugesera Cycling Team.